clestin kozwa abavandimwe ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatanu kiliziya ihimbaza mutatifu francisco w'iravare by'umwihariko mu gihugu cya canada aho nyine uwo mutagatifu yatangije kiliziya yawu nk'umwepiscope wa mbere woherejwe aturutse mu bufaransa gushinga kiliziya iyo mu majyaruguru ya Amerika uko mu by'ukuri icyitwaga diyosezi y'iravani diyosezi nako ya kebeke muri muri kanada nyine muri porovensi ya kebeke yari iri yavaga aho ngaho i kebeke igafata agace kose ka ruwiziyana muri amerika ipfuyo ngiyo ntibigarukire aho ngaho rwose ikazamuka ikagana mu munshe z'amajyaruguru yose ya canada ku buryo rero urumva yagenda ikagera hafi ya hafi ya mekisike hafi ya Mexique igihugu cya Mexique iturutse iyo ruguru hose gihe za louisiana aya muri amerika zari zikitegekwa n'umwana w'ubufaransa uyu mutagatifu rero yavukiye umuryango w'abantu bavuga nk'ibibanyacyubahiro abanyacyubahiro kuko ababyeyi be bari inshuti cyane y'umwami w'ubufaransa ari miryango y’abantu bakomeye b'abanyacyubahiro ariko yari umwana w'imfura nyamwakubyabiri ni ne yiyemeza kwihimana umusasiruduti ari umwana muto rwose makumyabiri na makumyabiri ni noneho aza guhabwa ubwo episikopi noneho abari baramaze kugera muri canada urabwo yari aturutse mu bufaransa barashaka ko yaba ari buza kuba umwepisikopi wa mbere wa uyu diyosezi ntihari iri gushingwa mbega cyangwa se iyo vikariyate yarimo ishingwa birumvikana ntabwo abantu bose bahise bamwishimira cyane cyane nka nabi bari baje mbere ariko icyo gihe umwami yashyiraga ahitiye rye na papa agashyiraho irindi baramwumvira rero baramwemera agera muri canada ku itariki cumi na gatandatu z'ukwezi kwa gatandatu mu igihumbi kimwe magana atandatu na mirongo itanu n'icyenda baje mu bwato uyu nta ndege zabagaho ngo bamaraga iminsi n'imyandiko mu nzira ariko amaze kuhagera yahise agaragaza rwose ko ikimushishikaje ari ubutumwa mu guhera n'uwo munsi rwose ugiye gutanga amasakameza y'abarwayi guhera uwo munsi yatangiye yabatije abantu bo mu basambu babutaka bene ahangaha guhera uwo munsi yatangiye ku kugenda igice cyose kiyodiye sezinga niryo ku buryo rwose azwi nk'umumisiyonari buriya bariya tubona ntumwa za mbere akenshi tugenda tuyibona no mu bagiye bashinga Kiliziya mu ntangiriro aho bageraga hose nta buryo bundi bari bafite bwo kugenda uyu mutari tufaransisiko Biravare, yagenewe cyane cyane mu bwato akagenda mu bintu by'ibikoresho bakoreshaga mu gihe cya iveri ariko akumva rwose rwose agomba gukora ubutumwa kandi akajya n'iyo ngiyo hose mu bice byinshi cyane n'amaguru akenshi bari ba misionari bicwaga no kunanirwa kuko babaga baragenza igihe kirekire bamwita rero ko ariwe washinze iyo muri canada kandi birumvikana kuko akimara kubona uko ibintu bingana yahise ashinga seminari ahita ashinga amavuriro amashuri mbese ibintu byose bishobora gutuma ubona ko ubuzima bw'abantu bushobora guhinduka bukaba bwiza ariko si ibyo gusa yari umuntu usenga cyane yari umuntu usenga cyane akagira n'umutima nyine mu misiyonari ni muri uwo murongo mu by'ukuri abambaye nawe bavuga rwose ko nta kintu cyamubuzaga gufata umwanya uhagije wo uku mu gitondo cya kare agasoma imisasa kumi n’igice mu gitondo kugira ngo abantu bajye gukora kandi ntibyo gusa akanagira n'ubwo wenda ari nawe wifunguye rakirisiya akagira ati ku buryo uburyo wamuvuga rwose usanga ko yari umumisiyonari kuko ujuje ibyangombwa udashaka no kuguma ahantu hamwe fransiko werava rero ni umutagatifu ukomeye serivisi ntago ukomeye kuko mu buzima bwe icyari kiri imbere ni ukunyura imana no kuyikorera kunyura imana muri byose no kuyikorera. mu mabwiriza yahaga wasasira doti bajyaga mu butumwa hirya no hino babwira ati yamune mugende mukunda abantu bose kimwe mu kintu cyamuranze ni uburyo yarwanyije ibicuruzwa by'inzoga byaturukaga mu bufaransa bikaza bakajya babigurana ibintu by'amapamba n'ibiki bakiziha abasangagutaka bino bagatangira bagasinza bakazenzera kugeza ubwo nawe we ahantu amaze kubona byamunaniye abacuruza ibyo bintu bose bumva abari abazungu ababicuruzaga bose abafungira amasakaramu baramwiyicundika mu mirimo baravuga ati niba ushaka muzanyike wari ufite n'ubushobozi bwo kuba bashobora kumuhitana ariko ntimushobora ushobora kumya kwica abantu bigeze ahangaha icyabaje ni uko nyamwine n'ubundi baje kumya kwicwa kuri ubwo buryo ariko icyo gihewe inzoga yaje kuzihagarikisha rwose umwami wo mu bufaransa yemera ko izo nzoga ziza kwica abasangabutaka bene ahangaha zitazongera gucuruzwa muri iki gihugu urumva rero uwo mutagatifu yagizwe umuhire na papa yohani pawolo wa kabiri kuri makumyabiri na kabiri z'ukwezi wa gatandatu bibiri kimwe magana cyenda mirongo inani muri ibihumbi bibiri na cumi na kane nibwo yagizwe umutagatifu na papa francis uko uyu nguyu dufite mu gihe rero tuzirikana nyine uyu mutagatifu ukomeye na francis kovilevalle muri kino gihugu nk'abantu biga ilivalle n'iniverite y'ilivalle abantu ba imihanda myinshi iramwitirirwa ibiki n'ibiki ariko akenshi nta n'ugu baba bazi ko ari umutagatifu baba bazi ko ari iryo zina gusa nyine kubera ko n'abantu batangiye gusa nk'abatukwemera bashobora kugumana amazina y'ibintu ariko bakibagirwa icyo icyo uwo muntu yakoze cyangwa se icyagaragaje uwo muntu umuntu yikorereye twebwe rero mu gihe twibuka mutatifu nk'ubu tujya twibuka n'abandi ba misiyonari bose ingoma y'imana kandi bakayamamaza mu bihe bikomeye mu gihe tuzirikanaho mutatifu naziko biravare isomo tuzirikana uno munsi ni mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa cyenda rimwe kugeza ku murongo wa rimwe kugeza ku murongo ku murongo wa makumyabiri ni ihinduka rya polo mutagatifu wari sawa urahinduka polo mutagatifu ikindi gihangange mu kwamamaza ivangiri n'igihangane mu kwamamaza ivangiri ubwo Francisco kubira we yavukaga mu muryango w'abakirisitu bemera n'uwo bwose abari abakire ku buryo bwo hejuru biremereye akaza gupfa ibyo yaratunze byose yareba ibiha abakene nta kintu na kimwe yari asigaranye igihe atiriye byose yari amaze byose kubiha abakene uyu we paul musaburi we yari yaravukiye umuryango nawe nyine kuko abantu b'abayahudi bemera ariko we ngo gahunda ye yari afite ni igitangaza ngo mu mutima we nta kindi yatekerezaga kitari ukujujubya no kwica abigishwa ba nyagasane mu mutima we nta kindi yatekerezaga atari ukujujubya no kwica hari abantu n'iki gihe bafite umutima umeze utyo bumva bagomba guhungirwa abandi bagomba kuzuye kujujubye abandi ariko bakumva bagomba no kwica ku buryo mu mutima we akaba atekereza ntibyatekereze nubwo ibintu biteye ubwoba aba ngaba abakirisitu ba mbere mu gihe cya sawuri nyine waje kuba paul mutatisfu nta kindi bakoraga uretse kumusabira kugira ngo ahinduke natwe abantu haberaho iyo gahunda yo kuzuza abandi amahoro natwe dufate umwanya wo kubasabira wajya kubona ukabona rege inzira z'imari n'igitangaza jya kubona ukabona ngabo bajujubye abandi ni bo bahindutse bakaba nka Paul mutagatifu nabo bakazarangiza ubuzima bavuga bati kuri njye kubaho ni kirisitu ibindi byose ntacyo bimaze ariko biri gusa nyine ko tubasabira aho kubacira urubanza kuko kenshi abantu bajya mu bintu by'ubugome ni ubujiji cyangwa se ibikomere baciyemo Paul mutagatifu ahora na kirisitu ngo amare iminsi itatu n'amajoro atatu atarya atanywa atanabona asiba rwose kugira ngo amaso ye ahindukye mashya umubiri w'iwe uhindukira mushya ubuzima bwe buhinduke bushya mbese ahinduke umubiri w'iwe wazutse kugira ngo ashobore kujya kwamamaza ngo amaze kubatizwa na ananiya ngo paul amaze kubatizwa na ananiya ngo ararya amaze kurya abona imbaraga amaze guhati niya ararya amaze kurya abona imbaraga ibyo biribwa nibyo dusanga muri ivangiri y'uno munsi ivangiri yo wa utw'agatandatu itanu na kabiri kugeza kuri mirongo itanu n'icyenda aho yize atubwira ati urya umubiri wanjye akamwa n'amaraso yanjye niwe ugira nk'ubugingo utawurya ntawe n'amaraso yanjye nta bugingo ashobora kubigiramo ntitugarukire ku byo byirirwa gusa paul mutatisfu yahawe ahubwo twumve ko yahawe n'umubiri wa nyagasane yahawe imbaraga nyagasane yahawe imbaraga zikomotse muri batisi imbere amaze guhabwa noneho ashobora kubona ubushobozi bwo kujya kwamamaza natwe kuri uyu munsi dusabire abogeze ibanje iri bose kugira ngo bagere ikirenge mu cyapa paul mutatisfu no mu cyapa taransifo y'iravare dusabire abantu bose bafite umutima mubi ubugizi bwa nabi w'ubugome no kwica no guhungeta abandi kugira ngo mukuri imana ibaho umutima wo guhinduka natwe twisabire guhora tuzirikana kirisitu na nyakusanyi wacu imana ibaho umugisha umubyeyi bikira mariya adusabire